Abenshi mu bari kubyiruka muri iki gihe ntibashobora Nyafurika twagiraga indirimbo n'ibihangano byacu, tukagira indirimbo zacu zituryohera twakoreshaga dutarama. Ku isonga haza indirimbo z'abanzi bo mu bihugu byakoronijwe n'Ubufaransa ndetse n'Ababiligi. Aha twavuga ibihugu nka Congo bizwi ku njyana ya rumba yakunzwe n'abatari bake ku isi, Cote d'Ivoire, Benin, Senegal ndetse na Gabon yibarutse umuhanzi utazibagirana mu mateka ya Afurika. Uwo nta wundi ni Olivier Ngoma, wamenyekanye cyane mu ndirimbo nka Adia. Yagiye kubura amaso agatangira gutegura urugendo rwe mu muziki. Mu 1988 nibwo yahuriye n'uwari kuzamufasha mu Bufaransa mu rugendo rwe rw'umuziki. Uyu akaba yarazamuye impano z'abatari bake muri Afurika. Nta wundi ni Producer Manu Rima, wahoze ari umuyobozi wa Cabo Verde Show. Producer Manu Rima yatangajwe cyane n'impano ikomeye Olivier Ngoma yari yibitsemo, maze batangira gutunganya album ya mbere yanakunzwe cyane kurusha izindi zose, ikaba igicurangwa mu nshi zitandukanye hirya no hino ku isi. Kasete z'iyi album zagiye hanze bwa mbere mu gihumbi cyane ku isi. Iyi ndirimbo ikaba ari yamugize umunyabigwi, ikamushyira mu bushorishori kurenza izindi ndirimbo zose yari yarasohoye. Ikaba iri mu ndirimbo za mbere zacuranzwe cyane muri Afurika. Nyuma yaje gusohora izindi album nka Adi yasohoye mu gihumbi 1995 ndetse na Save yasohoye muri 2006. Nyuma y'urugendo rutoroshye rw'ubuzima bwe, Olivier Ngoma yaje kurwara indwara y'impyiko ajyanwa mu bitaro bya Omar Bongo ho muri Libreville, ari nabyo yapfiriye mu kwa karindwi Kamena muri 2010. Akaba yibukwa nk'umwami w'injyana ya Afrozouk ndetse na Soukass yamenyekanye cyane muri Congo. Ku bijyanye n'umuryango we bwite, nk'umufasha we n'abana be, nta binyamakuru bibivugaho, cyane ko no gukusanya amakuru ku buzima bwe bisa nk'ibyagoranye nabyo ubwabyo. Nkwibutsa gukora subscribe kandi akabokisi gato gatukura ku nguni y'iburyo. Uraba uduteye inkunga mu rugendo rwo gusigasira amateka, ibigwi ndetse n'inyandiko byatambutse mu gihe cyashize. Urakoze cyane, ubyumvise ugahita ubikora. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.